Yitwa Bwanakweli Makiri Antoine wo mu kagari ka Busanza umurenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro aravuga ku karengane ko kuba yaratsindiye umutungo w'umuryango wari waragurishijwe na musaza we ariko nyuma umuhesha w'inyiko witwa Dusabe Christophe agakora ibihabanye n'amasezerano bari bagiranye ko azabihumbi 500 ariko akabanza kumuha amafaranga 150 nka avance andakaza yamuha nyuma y'amezi abiri amaze kumuhesha uwo mutungo w'umuryango Nitwa Bwanakweli Imakire Antoine nkomoka mu kagari ka Busanza murenge wa Kanombe akarere ka Kicukiro kibazo mfite na karengane umuhesha w'inyiko nahaye akazi ko kumesha ibyange akaba yarandiganije atarabikoze nkuko byari bigenewe twavukiye muri Tanzania dukurira muri Tanzania nyuma yuko tugarutse mu gihugu hatashye ababyeyi bacu ko giye nafite akazi muri Tanzania nakomeje kuma muri Tanzania uko nakoraga papa amaze kubona isambu bwo ngubwo nyuma yaho yaje gupfa hanyuma musaza wanjye yasigaranye na mama basigaranye na mama mama yaje kurwara diabeti abimpumye none musaza wanjye yasigaye yagurisha umutungo yishakiye arawusesagura hasigaye akantu gato cyane nubwo jyewe mama nawe amaze gupfa nanjye narindi hanze ntashye nje nsanga nta kintu kigihari mbaza musaza wanjye w'umutungo wagiye arambwira ngo ni mama wagurishije noneho jyewe ndahaguruka njya mu buyobozi njya kurega ngiye kurega turaburana ndatsinda bigaragara yuko umutungo wose ukiri mu maboko y'umuryango wa Bwanakweli ubwo ngubwo bigaragara ko umutungo ukiri mu muryango wa Bwanakweli nanjye nahise mfata umwanzuro njya ku kagari kugira ngo bampeshe bya bindi byavuye mu mwanzuro w'abunzi ndagenda ku kagari hamwe ngiye ku murenge kumurenge bampesha urwandiko kujya guhabwa kashe muruza maze guhabwa kashe muruza naragize maze guhabwa kashe muruza nyine nakurikiye noneho ngugira ngo umutungo garuke wa mutungo ubwo ngubwo ngiye ku kagari barambwira ngo ninsubire nge ku karere niho babikora nge ku murenge niho babikora ndagenda amasanga gitifu wari uhari arambwira ngo azaza mu nama y'umudugudu hanyuma mpesha ibyange ngo ntago waciye gihe kirekire yahise aza mu nama y'umudugudu na musaza wanjye Pascal baramuhamagara araza ahageze gitifu ategeka gitifu w'umurenge ategeka gitifu acting wakagari waruhara aramubwira yitwa gasafari ati uyu mumama ni mumuheshe ibye vuba hadashize n'iminsi 3 nuko biba byanzuye gutyo ubwo nyine nyuma y'iminsi 3 nange nagiye kwa safari kuko nta kintu bongeye kumbwira byashicetse njya kwa safari niwe wari acting wakagari ka Busanza namubwiye niko gitifu w'umurenge yagutegetse ko mpesha ibyange bimeze bite arambwira ngo ntafite ubushobozi ngo ninsubire ku murenge ndagenda subira ku murenge yes ngeze ku murenge gitifu ndamubaza nti ko wategetse yuko mpeshwa ibyange ko kugeza n'ubu ngubu ntarabiheshwa arambwira ngo gisubizo yambwiye ngo ningende ngo urubanza rwanjye baruteshe agaciro yo gisubizo yampaye noneho kuva aho ngaho nahise nshaka kuko nabonye nta wundi bufasha mfite nahise nshaka umuhesha w'inyiko dukora amasezerano twemerana yuko muha ibihumbi 500 ariko mu ibyo bihumbi 500 twemerana yuko muha avansi ibihumbi 150 ibindi 350 nkazayamwishyura ari uko amaze kumesha ibyange kandi nkazayamwishyura nyuma y'amezi 3 hanyuma yaho ngaho yakoze ibishoboka kugira ngo mbihabwe ajya hose atanga impapuro zigenewe birangira acecetse ndamukurikirana ndamubwira ese kutampesheje ibyange byagenze gute arambwira ngo ninjye kurega aho nshaka nibwo nanjye nahise mfasha umwanzuro njya ku karere ubuyobozi bw'akarere barambwira ngo ninjye muri maje mitanjya muri maje ngeze muri maje barambwira ngo ninjye n'ikirego ku mukuru w'urugaga rw'abahesha b'inkiko ndagenda njya ku mukuru w'urugaga rw'abahesha b'inkiko mwandikira ibaruwa ndayimuha mweka ikibazo uko kimeze ahamagara umuhesha w'inkiko Christopher Dusabe araza aramutegeka ati genda uheshe uyu mama
ibintu isambu wagombaga kujya kumuhesha nuko arambwira ati nzaza aragenda ariceceke ntiyagaruka noneho ndongera nandika indi baro nanikira umukuru w'urugaga rw'abahesha b'inkiko ndayimushyira arongera aramuhamagara aje bampamagara mu biro icyo dusaba yambwiye yarambwiye ngo ninjye kurega aho nshatse ngo nintsinda azanyishyura nawe nantsinda azanyishyura nuko byagenze none jyewe nta mafaranga nari mfite gukomeza kugenda mu nkiko nahise nanjye nkabasaba kurenganurwa nkaba naheshwa ibyanjye bagategeka uriya muhesha w'inkiko akampesha ibyanjye bikurikiranye n'amasezerano twagiranye cyangwa niba hari ubundi bufasha bamfasha nkabasha guheshwa ibyanjye leta nabonaga ibintu bitinze nshaka gushaka undi muhesha w'inkiko wabimfasha kugira ngo abirangize hanyuma ndamusaba ngo tuyasese gireho undi muhesha w'inkiko abikore hanyuma musabye ngo tuyasese no kuyasesa arabyanga amasezerano yavugaga yuko azampesha ibyanjye nkamuha advance y'150,000 narabimuhaye hanyuma nkazamwishyura nyuma y'amezi atatu arangije kumpesha yes njye nsaba nuko nsubiza umutungo wanjye kandi nkongeraho yuko nuriya musaza wanjye yaciye inyuma akajya gufata ibyangombwa umutungo wagurishijwe akongera akawugurisha koko burundu kuko yawukuyeho bitewe n'uko urubanza rwaciwe yuko umutungo uki mu muryango wa Bwanakweri we yahise awukuramo afata akantu gatoya katari ko kurubwo nasabaga yuko nakiriya cyangombwa yafashe cyateshwa agaciro tugahegwa icyangombwa ubutaka bwose nk'uko bugenewe buri yewe uko mbibona ndabona harimo ruswa ikindi kintu uwo muhesha w'inkiko iyo ruswa nuko bamaze guhura na musaza wanjye ntashake gukomeza kurangiza amasezerano twagize nta n'impamvu imubuza kuba yandangiriza iki urubanza rwa nako ya imubuza kumpesha ibyanjye ukaba rero mpamvu ubona ko ari ruswa ikindi kintu nyuma yaho ngaho hari undi muhesha w'inkiko naje nayo gushaka ahageze nawe ariko we yarambwiye ati bumpaye 50,000 100,000 hamaje urubanza ndukurangiriza musaba dusabe Christopher ngo anyandikire ibaruwa yo gusinyura amasezerano arabyanga yanze gusinyura amasezerano ariko n'uwo muhesha w'inkiko yaje kugenda guhura na musaza wanjye nawe bahuye nawe ntabwo byongeye gushoboka nawe yahise ahinduka bakanzanira kondisiyo noneho ngiye mbona harimo ruswa hagati yabo ni ukuvuga ko umuhesha w'inkiko bahuye hari ukuntu abigenza kugira ngo areke gukomeza kundangiriza iki angura ikindi kintu rero mfite ikibazo uwo mutungo uko ungana ni hektare imwe irenga n'ibipimo byawo ndafite birahari muri amvelope yanjye uwo musaza wanjye yahise uwo mutungo wari utarabona ibyangombwa yahise ajya gushaka ibyangombwa arangije uwo muntu uri mu isambu yacu ngo amuhe ibyangombwa ubwo iyi mutungo ubu ngubu uwo yafatiye ibyangombwa ni akantu gato cyane nk'irobo ya hektare n'irobo ntabwo igeze ni gato cyane urumva yuko ubutaka bavuze ko umutungo wose ukiri mu muryango ariko yamaze kugenda kugira gute yamaze kubugabana nawe nantsinda azanyishyura akomeza avuga ko icyo yifuza haba inzego zindi zirebwa muri iki kibazo cye ko zamufasha maze uwo mutungo w'umuryango we ukabasha kuba wagaruzwa iyo ruswa nuko bamaze guhura na musaza wanjye ntashake gukomeza kurangiza amasezerano twagize nta n'impamvu imubuza kuba yandangiriza iki imubuza kumpesha ibyanjye ndasaba kurenganurwa kugira ngo akarengane kanjye kagaragare hanyuma duheshwe uriya mutungo ugaruke mu maboko y'umuryango ko uriya musaza wanjye yamaze kuwutanga bagategeka uriya muhesha w'inkiko akampesha ibyanjye bikurikiranye n'amasezerano twagiranye cyangwa niba hari ubundi bufasha bamfasha nkabasha guheshwa ibyanjye leta yashobora ku murongo wa telefone twavuganye n'uyu muhesha w'inkiko w'umwuga dusabe Christophe avuga ko we inshingano ze yazikoze ndetse yanamaze no kumuha n'amarangiza rubanza umukecuru yansabye ko mufasha mu irangiza rubanza
hanyuma ikindi ngwashaka nuko nsesa amasezerano umuhesha amasezerano nimba ari byo wenda bona naramukoreye wenda yifuzaga nta kibazo na azaze tubisuzume dusanga nta kibazo kiva kirimo nzayasesa nta kibazo ngiye mfitanye nawe no ku rugaga yaranahaje turanaganira ntabwo giye nigeze nanga nimba ashaka ko nsesa amasezerano twagiranye aze turebe nimba ibisabwa byose byuzuye ngeza yasesa nta kibazo nta kibazo kirimo ntacyo twagirana uwo ni umuryi abari abakiriya bacu natwe tuba tugomba kugira ku kutabangamira turage yumva adashaka wenda abona wenda hari serivisi wenda abone wenda ashaka gusesa amasezerano kuko abishaka ni uburenganzira Uhagarariye urugaga rw'abahesha b'inkiko b'umwuga mu Rwanda Maitre Sebera Nyunga Antoine yatubwiye ko iyo umuhesha w'inkiko amaze kugaragariza umuturage umutungo we nyuma uwurimo akanga kuwuvamo ko hitabazwa n'ingufu za leta ni igikorwa kwacyo gitandukanye ubundi mu bisanzwe iyo umuntu yatsindiye ibintu arabihabwa akabibona nta manani ngo kiba yaravuze ati dore umurimo wawe imbago bivuye aha bikagera aha umuntu akigomeka icyiza no kuhaza la forte publique ikamukuramo rero bakwifashisha umurenge Jean-Pierre Kamanzi Semigabo PTN TV umujyi wa Kigali